Hello my guys, banje kubasuhuza weho mushyashya nkwaye ikaze. Natwe tumaze igihe urakoze kuba ugarutse kuba kuri no channel. Nuvuga rero tugiye gufungura icyo bita YouTube channel ishobora kuba yaguhemba hano mu Rwanda cyangwa n'ahandi ahari hose. Kigomba kuba ufite telefone cyangwa computer, ukagira n'ikindi bita email. Ibyo ni ibintu ugomba kuba ufite. Nta kindi rero nimba ufite email nyinshi ushaka gufatamo imwe ushaka, uraza ujya hano handitse you. Hano hasi ndakekwa habonye handitse you. Nurangiza uraza ukandeho. Nurangiza urabigeze hano. Urabona ko hano email barahita bazikuzanira. Hano urabona reba hano ino link ya mbere, aka kambere. Urabona ko hano handitse hasanditse ngo no channel. Hano ha kabiri kuri kano ko hasi hano urabona ko handitse no channel. Hano ahanga urabona ko hari no subscribe. Urumva ko ari intoze ebyiri zitandukanye. Ni email ebyiri zitandukanye. None urahita ukana ko yayindi weho ushaka kuba wafunguriraho. Ngo nyahanze kuri yayindi yanditseho ngo no channel. Uragakandaho, irahita zimeze gutya muri telefone yawe. Nurangiza urahita wongera ukandeho kuri ka karugo ko hasi kanditseho nanone ni you. Urabona hano hejuru hari ahantu munsi y'izina rya email. Aka ngaka urabona handitseho ngo create channel. Kora channel. Nurangiza urakandaho. Numara gukandaho nkubutsa gukora subscribe nyamuneka, kuko ngiye kuzajya mbakorera uburyo wakubaka channel mpaka imaze gukora amasetting yose wafungura, uburyo washyiraho utuntu twose nyine dukenerwa kuri channel waba wafunguye. Uvuga rero n'uburyo wakora thumbnail n'uburyo bwose nyine bubaho kuri YouTube nkajya mbubasobanurira bikajya biba byabafasha. Nta kindi rero urabona ko hano picture name, ubwo twe tugiye dufate picture nyubwo n'ugufata rugutsa dukoresha nkuko ujya kuri YouTube ugasacinga ukabona ifoto y'umuntu ya logo y'izina. Nta cyo twebwe reka twifashishije iyi ngiyi. Urayishyiraho gutya. Nurangiza urabona kano kantu kari hano hasi ariko urabona ko imanzi kikata. Ubwo urayishyiramo neza bitewe nuko imeze. Ugashyiramo ubwiza igaragara gutya izengurutse gutya. No urahita uzukana kano kantu kano hasi. Numara kugakanda urabona ko hano hejuru biri kugenda byirodinga, ifoto irahita izaho. Kora subscribe tuye tubana umunsi ku munsi, tere na comment ako twagukoreho nyuma y'ino party akagufashaho nyine ku bintu udasobanukiwe, nako tukaba twakagukoreraho. Na twakomeje tugiye hano kuri nako hano kamaje kujyaho, tujya hano kuri name. Hano kuri name uvuga ngo nawe tugiye guhitamo izina rya channel. Tubare nyine nimba ariko mu gushyira hano izina rya channel, weho ushaka izina ryoroshye kuba buri wese yabasha kuba arimubwira akabasha gusacinga akaribona. Urumva ko ugomba gushaka izina nyine koroshye ushobora kubwira umuntu ngo sacingira izina akaribona. Twebwe reka tuyite Kuno Save. Nani Kuno TV. Kore save. Nurangiza urabona na kano kantu kano hasi nako turaza tugakore. Urabona ko izina ryajeho ariko urabona na kano kantu ko hasi naho hajeho Kuno TV, n'inyuma hajyaho ibindi bintu. Aka ngaka nako kajeho ibindi bintu. Noneho kare akazana noneho kavuze iki? Ni nka gutyo wandika comment, kaza akayo wanditse comment yandikiye umuntu nago haza uri yazina rya channel yawe, haza aka kantu bawaretse hano hasi.
cyangwa umuntu yari gusacinga nako kazaho. Iyo ukoresheje akangaka usacinga karaza, cyangwa ugakoresha izina risanzwe. Urabona ko iyo umaze kwandikaho bino babyemeye hazaho iki v, iba yemewe. Nta kindi uhita ukora save. Imaze gukora save, iyo ukoze save bihita biza byabaye gutya, nta kindi rero urahita ukora. Urabona hano handitse create channel, niho urahita ukanda. Uruvuga ngo tugiye gukora channel yubatse imeze neza, nta kindi rero. Ubu twamaze kuba creatinga channel, ariko hari ibintu byinshi byayo tutari twuzuza kuba twayigiraho. Urabona handi handitse ngo create channel, amaje kuzaho ngo Kuno TV. Hano hirya yaho bagahita n'ifoto yajeho, no hino yaho bagahita babwira ngo view channel, ureba channel yawe. Reka tuyisure turebe ngo imeze ite. Ikigeraho urasanga nta video twari twashyiraho, nta kintu cyari cyajyaho. Ukuvuga ngo rero ikintu tugiye gukora, urabona handitse ngo create, akaba manager video, hano ni analytics, hano ni edit, na hano nyine hano tuzana tubibaciramo tubabwira, ducamo nyine tureba ngo ni ibiki bihakorerwa, byadufasha iki, ni iki nyine. Ngo rero ahangaha hano ushatse gushyiraho video yitwa nanze ngo create video, uhita uyifata ukayishyiraho, akakuha hasi ugahita uyishyiraho, na hano handitse analytics, naho ukareba nyine uburyo performance za video zawe, uburyo birimo biragendamo. Ibi byose tuzabicamo nuko hari umwanya mutoya tuzabicamo. None akandi kantu ngomba kuba uzi kagufasha nyine muri ibi ngibi, uraza ukandeho hano, tegerezaho bitewe na connection zawe nizo ziraguha ngo irihuta gute. Urabona ko hano hari ibindi bintu baduhaye byandi twahimbiye. Hano handitse description, uraza ushyireho information za channel yawe. Ubwo nyine urasobanura channel yawe, ushyireho contact, ushyireho utuntu twagufasha. Noneho ahangaha ari n'ikindi kintu tugiye dukora, ariko nacyo tuzagikuraho muri video zikurikira. Reka wenda twandike amakuru ya channel yacu. Urandika amakuru ya channel yawe nyine, uyandike byizabikora, byiza byayo, usabe wenda bajye bakora subscribe. Murangiza hasi ushyireho contact zawe wenda, ku buryo umuntu agize ikibazo kuri channel yawe yanagukontaktinga bikaba byakunda. Urabona ko nayo ihise ijyaho. Noneho nayo ubwagiyeho, urabona ko nawo isiza ngo iyi channel nzajya mbashyiriraho uko wabyaza YouTube amafaranga. Nta kindi rero wowe ugomba gukora, kora subscribe, like, comment. Noneho ubutaha tuzadukomeza mu zindi video nzajya nkomeza kujya mbakorera.